sanje hari umuntu wanyibiye akantu mu matwa arambira ati Emma hari ukuntu ati ntagwenda yarabizi cyane cyamuzi cyane umuntu bita Kazungu ati bigize guturana ho gatoya nibyo mwigize gutura gusa n'abaturanye giranye cyane kuko ni naho dusengera ho rusengero rwacu ruri rugegeranye n'urwo kwa Kazungu ariko Kazungu yari icyamamare kweri abantu bose ngo amashuri yo kwa runaka yo kwa runaka yo kwa runaka ngo yari hafite gardienne kabisa ubona rw'umuntu wiyubatse kureba nyine Kazungu ariko ugize gutya umvisha ati yisho abantu byibuze ate bari bamaze kuboneka kiragenda 12 biriya ni inkuru wakiriye gute rero uciye akanya bona abanyamakuru baracukumbuye baracukumbuye agafoto kwe baba barakazanye bagashyize imihanda Ese uyu Kazungu sagutya urebye uburyo no mwifoto ntago watekereza ko yakwica umuntu ubona ari intamo uburyo bw'umwuka cyangwa se bitewe n'iki jambo ry'Imana ribivugaho witegereje ukareba neza Kazungu cyangwa se nabandi bakora biriye akenshi mu bigaragara iyo tuvuga ibintu by'imyuka ni ibintu bitagaragara bitaboneshwa amaso buriya akenshi ari umuntu ukubwira ngo kubera iki wishe umuntu akabwira ngo Satani yancutse ubwa ngo kubera iki wakoze ibi ngibi Satani yanyoheje yego ariko nyirizina ntago Satani ajya yoshye umutima n'ubundi udakora ibyo bintu n'ubundi sibyo Satani iteka yoshye umutima ukora ibyo bintu Satani yancutse Satani yanyoheje Satani niwe waruntuyemo ariko nyirizina uwo mutima umuntu aba yarawusanganywe uyu muntu mu mukurikirane mu mube hafi akiza amagara ye ariko mu kuganira kuyu muvandimwe twaraganiriye nsanga ibintu biri kuba muri we nubwo afite ubugome muri we nubwo afite ubwicanyi muri we nubwo afite izongeso ariko haraho bituruka haraho bituruka turaganira ndangije ndamubaza ntese ubundi wanyonishye arambwira agiye kumbwira nsanga sogokuruwe yarapfuye ariko yapfuye nubundi apfiriye muri gereza yazize iki muri jenoside yakorewe abatutsi nawe yarayikoze tadutera ubwoba PAPAwe nawe yagize gute yarayikoze nawe ari imageragere wabyumvishije noneho urumva n'umwana uri aho ngaho ati rero mu muryango w'iwacu nuko bimeze na papa wanjye arafunze ubwo ntinuramuka wishe umuntu afunzwe nazira kwica umuntu ntawe n'uko kwica umuntu yisha abantu ayiwe tata we kwa kundi yabivugaga yisha umugore we atema nyirabuku kuboko atema n'undi muturanyi cyumvishije hari uvuge ngara cyakekwaho amategeko buriya none se bikaba bivuze ko Kazungu nawe ibi yakoze by'ubwicanyi yabarizo karandezi wabo zikimukurikirana zuko umusirikare umwana w'umusirikare agera akanamunanera akavuga ati mwamfasha nubwo namwibyariye ariko mwamfasha mukamunjyanira iwawa mama we yashatse abagabo barindwi wa mugabo amubyara ku mugabo wa kane ngo wahora avuga ngo ndabiretse nubwo yaje avuga ati nje gusenga nkujeho uri umupasteri wa 30 sibyo nkujeho uri umupasteri wa 30 mbabarira umfashe rero karande ni ikintu gikurikirana umuntu kandi karande ntigende inyuma igende imbere Gasaro TV Bakunzi ba Gasaro TV turi kumwe n'umugambi w'Imana. Ego? Yego. TV. Umugambi w'Imana TV. Suweje. Suweje. Turabasuje cyane aho muri rero mu mpande zose z'isi kandi turabakunda cyane tubifuriza amahoro y'Imana. Tujye kuganira nande amazina yawe. Uyu munsi tuzaniye amakuru navuga hehe. Amazina yange ni kwa Pastor Emma nk'ibisanzwe. Yego. Ayo niyo mazina yange. Yego. Wari umeze ute? Ndashima Imana. Urakomeye. Yo ko biri biruta mbere. Nubwo sivuze ngo ko biri biruta mbere, ushatse kutubwira iki? Ushatse kuvuga yuko umugambi w'Imana wakomeje ku buzima bwanje. Urebye aho navuye naho ngeze uyu munsi uko biri biruta mbere. Gusa sindageraho nifuza kugera.
ariko nta numuntu burya uyu munsi bari wakageze bari ase hari wora nabakire n'abavuga bafite amami miliyoni de miliyo bahora ngo barara amajoro n'ubuki bahora barara amajoro ntibasinzira ntibaryama ntibatuza yego ariko muri byose turanyurwa kanyurwa nuko bayeho abari muri Yesu bo baranyurwa amen hanyuma Emma uyu munsi nagutumiye kugira ngo twiganirire ibintu bitandukanye ndetse nge hari umuntu wanyibiye akantu mu matwa arambira ati Emma hari ukuntu ati ntagwenda yarabizi cyane cyamuzi cyane muri bita kazungu ati bigize guturanaho gatoya nibyo mwigize gutura gusa n'abaturanye bo urabona kera gifite amashuri hariya nyabisindo yego nyabisindo hariya kuvuga ngo nanjye ntwaneho nari niho wabaga niho nari ntuye rya nyabisindo gusa mbaga bavuga ko ari amashuri yo kwa kazungu yo kwa kazungu okay nawe ubwo urumva nta ntago wajyaga wenda nta communication yindi nta communication yindi twagiranaga wenda ngo tube twaranahuye tuganire gusa ha amashuri ye ari urahazi kuko nari ntuye hafi yaho kurumva nyabisindu na nyagatovu biregeranye kuko ni naho dusengera urusengero rwacu ruri rugegeranye n'urwo kwa kazungu ariko kazungu yari icyamamare kweri abantu bose ngo amashuri yo kwa runaka ngo ari hafite gardienne kabisa ubona rwo wiyubatse nyine kazungu izina kazungu buri ubusanga kuryitwa byo bwabyo ubusanga ko ari umuntu nyina arazwe yego bikewe n'uburyo abenshi bavuga bati yarasabanaga yego yari umuntu mwiza yafashaga abakene agafasha abakene niyo mvu ryaririzwe noneho nuko kugira gardienne abashyayi benshi bafite abana kandi yagiraga gardienne ya makeya yego abantu rero benshi bigatuma babasha kuhamenya cyane iryo zina bakarimenya niyo kuvuga muri karitsi uyu munsi ngo kwa murokore iyo murokore afite butike hariya hari butike iri muri karitsi ngo kwa murokore bose babamuzi nkuko uyu munsi tuzi kwa rubangura cyane hari abantu babarubatse amazina kandi burya iyo ufite ikintu kinini gihurirwaho n'abantu benshi usubusanga kenshi ariko kazungu ryo rimaze kwandika cyakoze amazina wumva kumva ni hatari biteye ubwoba hari na kazungu wundi wa kimisagara umwe nawe waciye umwe wishe umugore we ikamwica bayigurumva ba kazungu kandi umwe wa kimisagara w'umwe wafashe umutwe w'umugore akawukuraho nimukabisubiremo mpita nsesura umesa atarumva ari atari ejo bundi nibwo ngira akana k'inzobe cyane yego nibwo haje umuntu mu rugo aravuga ati kakana kari inzobe ni kakazungu nakoshe mana atavuga ati nsohokera yo wumva biragutushije nushaka kumva iryo zina bita numva mboka byarawe yego wari umushyitsi mwiza ariko utangiye kuzana inyatsi yo kuko iryo zina uvuze ukunda ntiwamwita kazungu yego bitewe n'iki abo bantu amazina ibintu bamaje gukora uba wumva bihita bigutusha mukuntu so rero iyo wumvishije kazungu gusa ariko hari n'abakazungu beza di nanone pe batubabarire n'ukuri hari igihe umuntu akora ikintu ugasanga izina wa muganirye ribaye ariko hari bakazungu beza babana beza hari bakazungu bajya bafasha hari bakazungu bajya bakora ibintu byiza barahara ariko urumva nabo uko byadutushije nabo niko byabatushije kandi ubu ngubu turabivuga wenda twebwe turi abantu bo hanze yego ubu noneho hari abo mu muryango wa kazungu ubu urumva bo bameze gute ntago byabo urumva rero biteye ubwoba ariko kimwe cyo mu isi niko biba nasomye ijambo ry'Imana butumwa bwiza bwa Yohani bice 10 ku murongo waho w'icumi haravuga ngo umujura ntazanwa n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura sibyo rero abantu nka bakazungu igihe cyose Satani agihari kandi agikora biragoye gusa nanone byarantunguye nicyo nengiye kukubaza rero nkawe nk'uwa muturanyi wa kazungu ugize gutya wumva abantu bajyaga bavuga ati kwa kazungu wa ndufite gardienne hano nyabisindu
nubwo nimwari muziranye kwa nimwari muziranye nawe wamwumvaga gutyo ariko ugize gutya wumvisha ati yisho abantu byibuze tabari bamaze kuboneka kiragira 12 biriya ni inkuru wakiriye gute rero mukanya nibwo wazumbwira ati njyewe nubwo nashaka kubivuga none ndaza kugusubiza ati mpamvu iki kazungu biriya yabikoze nicyo kintu nange ntegereje bundi biriya nkibyumva undi yo mbyutse mu gitondo yego ndabanza nkanyura kuri social media zose platform zose YouTube Instagram yura kuri Twitter areba makuru ariho aramutse nareba kuri ndebye kuri Twitter niho hantu ha mbere nabibonye asibe birashoboka ntibingi ibintu gutwika byaba abandi by'abashaka views izo bashaka views ndebye kuri YouTube bana ngo kazungu wisha abantu 12 bagana abangaba ni babandi bajya bafata ba papa sava bakabica araho njya mbona babambitse amapingu babambitse amapingu ntaba baratwika kuko hari ibintu reba muri uru Rwanda rwacu urebye ibyatubayeho yego ibyo twanyuzemo ibihe twatambutse noneho uyu munsi ukumva ngo hari umunyarwanda sibyo kandi urebye kazungu ubona yarariho mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi yego kazungu yarari umunyarwanda wabonye ibyo bihe akabona uburyo abantu bapfuye uburyo none akongera akabikora yashengutse agahinda uburibwe byadusigiye impfubyi zasigaye inshike zasigaye noneho uyu munsi umuntu agakora ikintu cyo gufata abantu akabica muri ubwo buryo uhita wumva ubwoba buje uhita wumva gute semana bimeze gute none ndongera ndatekereza ndavuga nte semana ese koko uyu munsi ivuga butumwa dukora hari ikintu riri guhindura ku bantu kuko urebye insengero ziri mu Rwanda ukareba abapasiteri bahari ukareba ababishopu bahari ukareba abapotere bahari none ukareba n'ubwicanye abantu barimo bakora uko buri munsi ukubyutse byibuze muri buri ntara buri munsi yego umvamo umuntu wishundi umugore wishu umugabo umugabo wishu umugore mwana wishu umubyeyi bireze urabyumva bireze ugasanga ibyo bintu birimo biragenda birushaho ugase kubera icy'ubugome buri kugwira mu mitima y'abantu kubera icy'urwangano ruri kugwira mu mitima y'abantu ese basi hari umuntu wica undi ngo ibirayi biri guhenda basi uyu munsi unyishe ibirayi naryaga byatuma ibindi bigabanuka ntago byakunda kubera icyo abantu bakora ibintu nk'ibi bo numva biteye ubwoba bakimuvuga rero nge kazungu ntago nahise niyumvisha ko ari umwe bavuga gutuye inyabisindo ahubwo amakuru naje kuyamenya nanone kwa Gasaro yego ari uko mwagiyeyo hariye kazungu kuri rya shuri hahandi twanyura wumvishemo ya gardien hariya noneho kazungu uriya birashoboka se umuntu umwe intellectuel umuntu ufite ubwenge akavuga n'indi mipe akavuga uburyo yize haciye akanya bona abanyamakuru baracukumbuye agafoto ke baba barakazanye bagashyize imihanda ese uyu kazungu usagurya urebye uburyo no mu ifoto ntago watekereza ko yakwica umuntu ubona ari intama ubona atabikora shabiteye ubwo mitangarukira rya jambo rivuga ngo imbere mu muntu harimo wundi muntu sibyo rero ni ibintu byanteye ubwoba nge ngira ubwoba cyane ndanatinya cyane yumvishije ngo hari umuntu wishe undi hari umuntu wagiriye undi nabi hari umuntu wakoze gutya ugahita wumva ubwoba buraje rero ugiye kureba urareba ugasanga ibintu kazungu yakoze nta bumuntu burimo ni ubunyamanswa ni umutima mubi hari n'abatebye bakavuga ngo ni business icyo yaba yarabikoreye icyo ari cyo cyose kuko ntawe ukizi kiri mu mutima we yego ariko nyirizina buriya ni ubunyamanswa burenze kuba ubunyamanswa kazungu nta nubwo yagakwiriye kuba kiri mu bantu
yagakwiye kuba ari hehe afunzwe mageragere ahubwo se ubu ngubu bahafungiye mu polisi umurinze ntabwo bafite shabite ubwoba ima biteye ubwoba sinkubeshye kuko sinzi ko wenda aho bamushyize uyu munsi badatekereza yuko badatekereza yuko ashobora kuba yakora iki yabafite izindi trick yabafite izindi trick kuko baza kwica umuntu umwe babiri batatu bane ukagera kuri 12 abo nabazwe abo nabazwe sha no gucukumbura ugasanga hari abandi bari inyuma abandi bari inyuma tutagize gute tutazi rero urumva ibi ngibi ni ibihe bya nyuma ni iminsi mibi ariko nanone ku rundi ruhande bibiliya iravuga ngo mu minsi y'imperuka azaza ibihe birushya bantu bazaba bikunda bagambanira abandi bica abandi kandi ugiye kureba n'ubundi ushyize mu bwenge bwawe wasanga kazungu atakwi urese kazungu yifashaga umuntu akamwica kamakuru hari avuga ngo ngo kazungu ngo yashakaga abantu abona yuko batazagira abantu bagikurikira babakurikirana byo bintu ari bubyishoboze wenyine je nibyo twibaza hano ku mihanda ariko ako nakazi kubutabera byanze bikunza ubutabera buzamenya ngo kazungu ni iki cyatumye abikora ni iki cyatumye agira ariko nkanje uyu munsi waje hano je naje kwiganirira mu buryo bw'umwuka je ndabivuga mu buryo bw'umwuka cyangwa se bitewe n'iki jambo ry'Imana ribivugaho witegereje ukareba neza kazungu cyangwa se nabandi bakora biriye akenshi mu bigaragara iyo tuvuga ibintu by'imyuka ni ibintu bitagaragara bitaboneshwa amaso buriya akenshi ari umuntu kubwira ngo kubera iki wishe umuntu akabwira ngo satani yanshutse ubwango ngo kubera iki wakoze ibi ngibi satani yanyoheje yego ariko nyirizina ntago satani ajya yoshya umutima n'ubundi udakora ibyo bintu n'ubundi sibyo satani iteka yoshya umutima ukora ibyo bintu satani yanshutse satani yanyoheje satani niwe waruntuyemo ariko nyirizina uwo mutima umuntu aba yarawusanganywe yego akaba yarawusanganywe hari umuntu kera nigeze gusengana nawe niwe wigeze akora igikorwa nk'icya kazungu igeze kuza mu cyumba cy'amasengesho maze kuza mu cyumba cy'amasengesho turimo dusengana turaganira ariko tuganiriye umwuka aramumpishurira amaze kumumpishurira agwishurira ko anyereka umuntu afite muri we umutima wo kwica umuntu kandi uwo yashakaga kwica yari umugore we sibyo turaganira ndamusengera ndagira mbwana amateraniro narangira usigare turaganira tumaze kuganira ndakubwira n'inshuti yanjye mana yambwiye ngo ukizwe kuko muri wowe harimo ikintu cyo kwica kandi imana yabinyeretse ibyo bintu zabikora ati n'ukuri urimo neza ati urimo neza pe ati mu mutima wanjye ndumva umugore yarananiye kandi ndumva nshaka kumwica yari yaje ari umushyitsi sinarimuzi gusa nari namubonye mu materaniro turaganira ndamukansoringa ndamusengera ati nsengera Imana ntisa kugira ngo umugore ugereho uvuga ngo wamwica ko mwahuye mukuze wamuretse ukigendera na wakigendera yego sibyo noneho ndanamubwira ntise utuye hehe ahambwa icyo gihe yaratuye mu nshe zo mu kirizi iyo ngiyo ndumbwani noneho mpa nimero yawe noneho nge nzagusuri cyo natekerezaho ganti noneho ni nahagera basi wenda shobora kuba atarabwije ne atabwiza ukuri mudugudu waho batuye ariko njyewe twaganiriye nshingiye ku byo twaganiriye ushobora kwicara ukabwira mudugudu uti uyu muntu mu mukurikirane mu mube hafi akiza amagara ye ariko mu kuganira k'uyu muvandimwe twaraganiriye nsanga ibintu biri kuba muri we nubwo afite ubugome muri we nubwo afite ubwicanyi muri we nubwo afite izongeso ariko haraho bituruka haraho bituruka turaganira ndangije ndamubaza ntese
ubundi wanyonishye arambira agiye kumbwira nsanga sogokuru we yarapfuye ariko yapfuye nubundi apfiriye muri gereza yazize iki muri genocide yakorewe abatutsi nawe yarayikose tadutera ubwoba papa we nawe yagize gute yarayikose nawe ari mageragere wabyumvishije noneho urumva n'umwana uri aho ngaho ati rero mu muryango w'iwacu nuko bimeze na papa wanjye arafunze ubwo ntinuramuka wishe umuntu afunzwe nazira kwica umuntu ntawe n'uko kwica umuntu yisha abantu ayiwe tata we sibyo turaganira ariko yavuye aho ya nimero ya mpaye nongeye kuyihamagara ntiyongeye gucamo ayiwe sibyo nabajije n'abantu bari bamuraritse ntese ntabwo mwamfasha mukandangira wa muntu emwazanye batirekareka natwe ntitukimubona biragenda birashira hashira nk'amezi atatu n'atanu yego umunsi umwe nicaye imbere ya televiziyo ndimo ndeba amakuru kuri TV 1 ndikanga cyikubona mbona wa mugabo wa mugabo mubona kuri televiziyo kwa kundi yabivugaga yishe umugore we atema nyirabo ku kuboko atema n'undi muturanyi cyumvishije hari imyuka rero bikaba bishaka kuvuga rero ko uyu munsi kuba Kazungu nawe amaze kwica aba bantu bose ndetse uyu munsi benshi dukunda gukoresha ijambo ngo gukekwaho ariko nanone niba mu nzu ye harimo buri amategeko abantu akaba yarasanzwemo imirambo kere kuvuze ko ari wayi kuze gusa amategeko n'itegeko wa mugani reka tuvuge ngo aracyakekwaho amategeko buriya none se bikaba bivuze ko Kazungu nawe ibi yakoze by'ubwicanyi yaba ari izo karandezi wabo zikimukurikirana nawe wasanga mu muryango we hari abakoze nk'ibyo ngibyo ndacyasara bakoze ibitari byiza buriya akenshi buriya n'ujye ubona umuntu ukabona umuntu hari ikintu arimo arakora yego mu buryo bumwe cyangwa ubundi aba hari umwuka urimo umusunika mu buryo bumwe cyangwa ubundi kwaba ari umwuka ari w'abadayimoni harimo umwuka umusunika gusa iyi myuka ntabwo ikuraho ko Kazungu akwiriye gukanirwa urumukwiye kandi agakurikiranwa n'amategeko ariko nyirizina ugiye kureba neza wasanga uyu muntu atari muzima mu mutwe sibyo kuko uyu muntu horamena amaraso ageraho akangirika no mu bwonko bwiwe akageraho akangirika none uyu munsi ugasanga ari n'igihe buriya bagiye kumureba neza basanga ari n'umurwayi wo mu mutwe sibyo ubwonko bwe butari ku murongo basanga atari normal basanga muri we hari ibintu none iyo ugiye kureba twebwe nkatwe dusenga mu buryo bw'umwuka ujya kureba ugasanga hari imyuka isunika umuntu ugasanga hari abantu bica abandi kubera yuko hari imyuka imugendaho ugasanga hari dayimoni irimo imugendaho sibyo nka buriya mperutse kuvuga kuri icyo kintu umuntu umwe arampamagara ari muhanga arambwira ati Imana iguhe umugisha mukozi w'Imana wakoze kuvuga kuri icyo kintu ati ni ukuri maranye iminsi umutima umbwira ngo nice umugabo wanjye ati n'ubu ati n'ubu ngubu ati nari naraguze icyuma nari mbigambiriye kugira ngo mwice ufite gahunda n'undi gukomeza ubwicanyi yo kwiye wabyumvishije ati ntabwo nari ubundi mpamvu uvuze ngo yarafite gahunda yo gukomeza ubwicanyi urumva nimba wamaze gutekereza mentally ko ugomba kwica umuntu n'ubundi wamaze kumwica kuko n'ubundi ibitekerezo ubwonko bwacu n'icyo gukora uvuze ngo yakwica burya yakwica umuntu avuze ngo kandi nagukubita buriya yagukubita cyangwa se abazabikora ariko nyirizina abasenga ni musenge kandi cyane abantu basenga musenge cyane satani arimo arakorera mu bantu satani arimo arakura urukundo mu bantu n'ubumuntu mu bantu urukundo rugashira ubumuntu bugashira ukagenda witegereza ukabona abantu barimo bararushaho kugwiza ubugome ukabona umuntu akarakurebye gutya Gasaro kubera kubayeho gusa yego
akumva tunishimye akumva ntiyishimye kubera kuri murazamuka akumva ntabishaka kubera iyo kuri muratera imbere akumva ntabishaka mbega mu bantu ubona ko haba harimo ibintu kandi byinshi bihishwa ahantu sibyo yego rero iyo ugiye kwitegereza ukareba usanga biba uyu mwuka wasunika umuntu ukamujyana ukamukurikirana bite uri ugiye gukurikirana igisekuruza neza uretse ko wabeshya akavuga ngo yabanje kubeshya ngo ni umwana wa koloneli ese biriya bintu bonako kari byo ahoya ahoya ako igisirikare cyacu uko kibona wenda niyo yabyara umwana birashoboka ko yabyara umwana ntamukurikize cyangwa ntamwumvire ariko nanone ntabwo yabyara umwana ngo agere ku rwego rwa kazungu sibyo ntabwo yagera ku rwego rwa kazungu abana b'abasirikare n'abana baba bari discipline n'abana baba bafite uko bayobowe bafite uko bahagaze sibyo wenda iyo ngiyo ni turufu yakoresha yo kugira ngo akangabo yakangaga niyo turufu we ubona yakoreshaga kugira ngo yaba iturufu yo kugira ngo akangabo yakangaga ariko kuvuga ngo ni umwana uya ntago wapfa kubyemera ntago wapfa kubyemeza umwe yaravuze ngo bamwe barabyemera abandi bakabihakana ariko nyirizina ukoresheje ubwenge bwa urebye uburyo gisirikare cyacu kibayeho na discipline abasirikare bagira muhuriye mu muhanda cyangwa muhuriye mu nzira ububona yuko byanze bikunze niyo yaba ari umwana wiwe ntabwo yagera hariya ntabwo yarinda agera hariya uziko umusirikare umwana w'umusirikare agera akanamunanira akavuga ati mwamfasha nubwo namwibyariye ariko mwamfasha mukamunjyanira iwawa sibyo nubwo yamwibyariye rero ntago byagera kuri ruriya rwego ariko nzi neza ko inzego zibishinzwe zizabikurikirana neza kandi kazungu nzi neza ko azajyanwa hakwiriye kuba Emma mbare ko ngiye kavuga mu kiganiro mukaya ruri kunsitsa ati mfite umujuta mereye nabati mbabara uncakira inzu ati nange ntuye mu busanza atari kunahahamutse tubwoba bwanyishe nimuke none se ko nahata abantu ababibabahi ahantu hose kubera icyo ashaka kwimuka n'ukubera iriya nkuru ya kazungu yayumvishaga hahamuka byagenze biti ubundi keretse udafite umutima nibwo utahahamuka iriya nkuru iteye ubwoba ariko nanone ku rundi ruhande navuga ngo abantu ntibakwiye kugira ubwoba ntibakwiye kugira ubwoba icya mbere turi mu gihugu cyiza gifite ubuyobozi bwiza kandi kindi ikintu cy'ingenzi gikomeye tuzi ni umutekano kuba Imana yaraduhaye ubuyobozi bwiza kuba yaraduhaye igihugu cyiza kirimo umutekano yego abumwe agatukisha bose sibyo uriya numwe birashoboka wenda ko yaturutse muri yabonetse muri karitsi yutuyemo ariko nanone ntibivuze ngo igikuba cyacitse ntabwo igihugu cyacu kiri mu bihe by'intambara sibyo ntabwo ari ibihe by'intambara uriya ni umuntu nyine dayimoni yakoreramo agakora ibintu biri bizarre agakora ibintu bikomeye ariko nyirizina kugiye nko kureba nko muri Amerika cyangwa se nababa mu bindi bihugu habaye abarenze ba kazungu serial killers benshi cyane babayo barenze ba kazungu benshi cyane ariko benshi cyane Amerika angifite 3600 biro babayo bakora ibirenze bya ba kazungu rero uyu munsi kuba habonetse kazungu umwe hano aya muri iki gihugu cyacu biteye ubwoba Emma tubwizanye ukuri pe nyine biteye ubwoba ndetse biteye n'agahinda yego ku ruhande rumwe rero ariko navuga ngo imuka kubera yuko wari ugambiriye kwimuka ariko nanone wikwimuka ngo uhunze kazungu uri areka nkubwire ikintu cya mbere wakora ni ugusenga Imana ni ugusenga Imana cya kabiri nanone no kwibera amaso sibyo kuko igiye kureba aba bantu kazungu yishe akenshi ntago ari abantu yabaga yagize urumva ko ari abantu bamusangaga mu rugo sibyo bamusangaga mu rugo rero icyaba gihari cyari cyo cyose nuko ukwiriye gusenga icyakabiri ukibera amaso niba uri umwana w'umukobwa ibere amaso niba uri umwana w'umusore ba maso apana umuntu kuguhamagara ntumuzi ntimuziranye ngo bigiye kure araguhamagaye ngo ndagushaka nawe ugahita wirukanka ngo hari umuntu nshaka rero ukeneye kuba amaso ukeneye kwirinda ukeneye kwicungira kandi ukeneye
kuba umuntu uvuga uti uko byagenda uko ariko kose mu gihugu harimo umutekano kuko na buri urupfiye rwaje rega ntaho rutagusanga ntaho rutagusanga ko buri muntu wese agira igare rye ariko nanone nyirizina kugira umutima umwe nanone ni ingenzi kubera yuko iyo umutima uguhagazemo bituma utabasha gutekereza kuri ejo hazaza hawe rero uyu munsi wa none wivuga ngo bakazungu ngo bitume wumva wihebye bitume wumva umutima wawe ugiye kure oya umuhumurize umubwire ayo magambo meza ko mubwire uti komera imana irahari imana ishobora byose kuba taraguhereyeho kandi mwari muturanye nuko imana yakurinze imana yahakubereye kandi nanone uyu munsi imana yabanye nawe n'ubu yakongera ikabana nawe kandi kindi kazungu baramufunze wenda ashobaka ko wenda hari nabandi ariko nyirizina kazungu wo ntago agihari imana ishimwe ko yamugaragaje wenda yashoboraga no gukomeza kica nabandi yego ariko nanone nkasoza mvuga nti burumwe nsoza kuri icyo warumbajeje nkavuga nti burumwe wese yicungire burumwe wese asenga imana ariko nanone cyonzi kingenzi nuko dufite ubuyobozi bwiza kandi dufite ubutabera bukora hanyuma se nk'uyu munsi ema hari ikintu cyakarande wagarutseho ngewe cyatumye nanone kimi kindi kibazo umuntu ngiyo nkakuriye akazungu ibyo yabikoraga iyo ufite izo karande ni hari igihe ugera ukumva koko uhaze pe gukomeza kumena amaraso kumva mbese nawe uri kwicuza ni ukuvuga karande ugomba gukomeza mpaka hari ibintu umuntu akora nawe akagera ngakuvuga ati ndi kwigaya ari ikintu nakubwiye buri ya satani nta kindi kimutunze yego atunzwe no kwica kandi satani atunzwe no kumena amaraso no kuvuga ngo iyo satani akurimo cyangwa se satani ari mu muntu cyangwa se karandi gukurikirana ni hahandi bakugira inama ntiwumve sibyo bakubwira ngo reka gukora iki kintu ariko ukanguka gikora bakubwira ngo wijye aha ngaha ariko ukanguka jyayo ugasanga nk'urugero ari nk'umwana w'umukobwa amerutse gusengera bamutereye inda esheshatu iwabo afite abana batandatu ku bagabo batandatu batandukanye buri gihe buri uko bamuteye inda ahora avuga ati ndabiretse noneho sinzongera ariko haci n'iminsi akongera akabikora biraturuka he kuri karande ya mama wiwe mama we yashatse abagabo barindwi sibyo mama we yashatse abagabo barindwi amubyara ku mugabo wa kane kuko ngo wahora avuga ngo ndabiretse nubwo yaje avuga ati nje gusenga nkujeho uri umupasiteri wa 30 sibyo nkujeho uri umupasiteri wa 30 mbabarira umfashe rero karande ni ikintu gikurikirana umuntu kandi karande ntigenda inyuma igenda imbere nuko ngo ni ikintu gitembera mu muntu ni nkuko amaraso gutemberamo icyo kintu rero ntabwo ushobora kugera igihe ngo wumve ukirambiwe sibyo ikintu kikubwira yuko abadayimoni ari abagome aburi ushobora kugera hariya wagera hariya ukumva wabaza kazungu kamubaza uti kuki wishe bariya abantu akakubwira ngo narabishe nyine ari byo abantu bavugaga ngo hari igihe umuntu umeze kuriya ibi ngibi twebwe bituriza tugahangayika baze kwihanganira umuyaga mwinshi imvura yateye abantu navuga ihungabana twagize turoma kubw'ibi bikorwa by'ubunyamanswa ariko ugasanga we ahari muri gereza bari kumubwira ati n'urugero reba abantu bose wababaje reba abantu wateye agahinda reba abantu wateye nima ngo we mu mutima we akaba yumva ngo ni insinzi kuri we kuri we aba yumva ari insinzi kuri we aba yumva yishimishije kubera iki aba yesheje umuhigo wa shebuja wamutumye aba arimo Yesu umuhigo wa shebuja urimo umukoreramo sibyo uwo muhigo rero nta wundi ni satani umutuma gukora ibyo ngibyo ni satani umutuma gukora ibyo bikorwa kuko kugira uwo murava kugira uwo mutima biriya bya kazungu ni nk'uko ubona umuntu ajya kwiyahura ku nkunda amahoro buriya nta muntu wajya kwiyahura ku nkunda amahoro adafite umwuka umushoreye yego
buriya gira umwuka umusunika kumubwira ngo agende ariko ari umuntu normal yagera yakareba hasi bigatuma atajya kubikora kare nawe se numva rwema avuga ikintu kiranze ati kazungu ubundi yaye mukeno wa pasteur atese mu buhe buryo ata pasteur banze kumusengera ngo bamukureho iyi myuka atusanga noneho ibi ngibi akomeje gukora biri mu bintu navuga ngo ni ya myuka mibi atari kwa pasteur mwagize uruhare ubwo navuga rubi muko mutasengera umuntu nkuriye ya urumva umuntu nkuriye rega kugira ngo umusengere aza no mu rusengero imyuka ikamubuza kongera kugaruka sibyo uza no mu rusengero imyuka ikamubuza kongera kugaruka ugasanga aragiye agati wa yakurura mu pasteur sinzasubirayo kubera iki myuka ntabwo yahuye noneho rero ugasanga ntabwo wapfa kumufatisha hatabaye imbabazi z'Imana hatabaye imbabazi z'Imana kuko iyo yageze mu rusengero niho imbaraga z'Imana zimufatira cyangwa se yaba Imana iri mu gihugu cyo mwijuru ishaka kumurokora akaba ariho yamufatira nk'ubu nureba ushobora kubona nk'ubu ngubu ubu yajya yakizwa noneho shamu simbizi da sinzi ko ari gihe satana azakira agakiza mwabantu mwe ni ukuvuga ngo buriya se kweri ushatse kumbwira ko abantu bose yishe ari uko atigeze wa mugana abona abantu banamubwiriza ijambo ry'Imana ra cyangwa se amenye ko Imana ibaho ariko twemere ko muri isi n'imbaraga za satani hari abakoreshwa na satani hari abantu bagira imyuka mibi muri bo bakaba bafite imbaraga z'umwijima ku buryo umubwira ntakumve ku buryo umubwira ntiyemere ibyo umubwira waho kugira ngo abyumve agahaguruka akigendera kubera iki muri we harimo ikintu kimubwira ngo ibyo ukora arata nukuri ubuse nta bantu zibakoze divorce mukagenda mukarara ijoro mubunga mugatandukana bakubwira ngo barisubiyeho yego ntibakiyikoze ariko bwacya mu gitondo ukabona babikoze yego urya muntu abafite ikintu kimukurura umugabo abafite ikimukurura n'umugore afite ikintu kimukurura nuko ngo satani rero ukuntu ateye warashukana warashyanya akaza akakubwira ngo vuga rata abandi bakakubwira ati wikora iki akanga akagira gute akagikora ya reka dusoze byari byo pastor Imana akagaruka naho utandetse wakoze kubitekerezo byawe byiza turaganiriye birambuye uvuze uko ubyumva ko niko mbyumva nundafite uko abyumva reka mvuge ngo nakagaruka wakoze cyane murakoze cyane shalom Gasaro TV.